Iyo uhaye umuntu subscribe ni nk'igikorwa cy'urukundo cyangwa se ni nko kumufasha ariko mudahuye amaso ku maso. Ndagira ngo mubwiye ngo wowe ufunguye ino video niwe nayiteguriye cyangwa se niwe nayiteganyirije, yirebe kuva itangiye kugeza irangiye kugira ngo ubashe gusobanukirwa buri kimwe kirimo, nawe ubashe kuba warya kuri ano mafaranga. Guys, ndagira ngo mubwiye ngo niba utarakora subscribe warahindutse, kanda subscribe, like ndetse no muri comment utubwe cyangwa se utugezeho igitekerezo cyangwa se indi video wifuza ko twaza gukorera. Okay guys, ngwaye ikaze kandi ndagushimiye wese mu gukurikira YouTube channel yacu Online 250. Guys, YouTube channel ikugezaho ibintu byizewe cyangwa se ibintu by'ukuri cyane. Guys, uyu munsi rero ngiye kubereka uko wakorera amafaranga online business nta gishoro kandi ukabikuza mu buryo bworoshye. Guys, nkuko bisanzwe tubaha video buri gihe ariko hashize igihe tudakora kubera ikibazo cyabayeho, tuzabasobanurira nyuma. Guys, nk'ibisanzwe rero link yo kwiyandikisha uraza kuyisanga hano muri comment, uraza kujya kuri video uri kureba, uze hano handitse ngo comment. Yes, uze hano kuri comment uhakande, then numara kuhakanda urahasanga link iri hano, then uyikandeho. Numara kuyikandaho urahita ugera kuri Play Store ubashe kuba wa downloadinga iyo application. Numara kuyidownloadinga nk'ibisanzwe, yes, ningi uri kubona hano bita mcrypt, uraza kuyidownloadinga. Numara kuyidownloadinga uraza gukurikizaho step ndi buze kukwereka muri video. Guys, gusa ndagira ngo niba ugeze hano ukira video nguhe amasegonda 3 ubanze ukore subscribe, like ndetse no muri comment utubwire ngo ndahari kugira ngo tubashe kubona ko muri active. Guys, nkuko mubibona application yamaze kuba downloaded. Ikintu ahita ukora urahita ukanda open. Guys, numara gukanda open urascrolling ujyana hirya. Yes, uhita ubona agafresh hano hasi. Yes guys, numara kukabona kano gafresh urategereza. Numara gutegereza byaterwa na application uri gukoresha cyangwa se phone uri gukoresha ukuntu iraba yihuta. Uraza guhita ukanda hano kuri Gmail yawe. Yes guys, ubashe kuba wakinjira. Guys, njya ngo mubwiye ngo niwinjirira kuri link naguhaye cyangwa se niwinjirira kuri iriya link naguhaye kugira ngo ubashe kudownloadinga application unyuze kuri link, baraza kuguha bonus ariyo tugiye gusangamo hano. Urahita uza hano handitse ngo scratch it hano hasi, then numara kuhaza ukande kuri kano ka box, then numara kuhakanda uze kubasha guhita ukora scratch ni ugukora kuri kano kaboro ubundi ukazengurutsa urutoki muri screen ya phone yawe. Guys, nkuko mubibona hano hejuru duhise tugiraho amacoin. Nkuko mubibona turi kubura ikoin rimwe kugira ngo tube twabasha kwemererwa kubikuza. Ati ndaribona gute? Urahita uza hano handitse ngo play now. Numara kuza hano handitse ngo play now urahita uza hano handitse ngo continue, utegereze loading. Then uri kubona hano turi kubona application nyinshi. Yes, urafungura location kugira ngo babashe kureba igihugu urimo. Guys, uraza kuhasanga amagame menshi cyane Alibaba niyo uri buze gusanga hano, uhite uyidownloading. Nkuko ubibona Alibaba iri hano. Yes, Alibaba iri hano, niyo ndahita nkanda kuri play now. Nimara gukanda kuri play now, then negereze ibe installed. Nimara kuba installed ndaza kukwereka uburyo uraza guhita ukoreramo amafaranga. Guys, kugira ngo umaking sure ko ibintu wabikoze neza, uzajya ubona ama notification hano hejuru akubwira ko hari amacoin wakiriye. Ubwo mu gihe dutegereje ko Alibaba iba installed, ndagira ngo mubwiye ngo niba utarakanda subscribe nicyo gihe ngo ube wayikanda kugira ngo tubashe kubaka umuryango mukuru cyangwa se umuryango munini hano ku rubuga rwa YouTube. Guys, nimara kuba downloaded ndahita mbere ukuntu muzajya mukoreraho amafaranga nta kintu mukoze uretse gukina izindi game cyangwa se gufungura izindi application, then ubundi bakabikwishyurira. Guys, nkuko mubizi rero ino YouTube channel tumaze igihe kinini tutayikoresha kubera ko imbogamizi zimwe na zimwe zaje hagati yacu zikabasha kuba zitatwemerera gukoresha izi mbuga cyangwa se izi social media. Gusa twagarutse nk'ibisanzwe rero application ya Alibaba nimara kwidownloadinga uraza kuyikandaho, then numara kuyikandaho ube wategereza ukande continue with Google, then ukora continue with Google.
uraza guhita ugera kuri application nyirizina. Ikintu tugiye gukora ni ukwimaraho umunota cyangwa se iminota 2 kugira ngo bamakinge sure ko ari twe turi kuyikoresha. Ikintu uzajya ukora ni ukuza ugafungura ino application ya Alibaba, then ugategereza amacoin akizana nta kindi kintu ukoze. Si ngombwa ngo ugure ibikoresho byaho cyangwa se ngo ukore ikindi kintu, ni ukuzajya ufungura application gusa ubundi ukabasha kuba wakinjiza nta kindi kintu ukoze. Guys, kugira ngo ndagira ngo mbwiye ngo niba ugeze hano ino video ukireba utarakanda subscribe, warahindutse ngo ufitiye bonus menshi nagiye nzana cyangwa se ngo ufitiye gift menshi. Ino application tugiye kuyimaraho umunota, then nitumara kuyimaraho umunota ndaza guhita nkwereka amacoin ukuntu bari buze kuyaduha. Yes, dutegereze umunota wuzure kugira ngo tubashe kuba twabona ayo macoin. Mubone ko ibintu mbabwira atari scam, then mite mbereka ukuntu noneho wabikuza ayo macoin kandi mu buryo bworoshye. Guys, ndakeka umunota wageze rero. Yes, nk'ibisanzwe urahita ukupa ugaruke hano kuri application ya mCrypto, utegerezemo gake. Yes, nkuko mubibona hari amacoin ahise aza. Ayo macoin araje hano hejuru. Refreshing cyangwa se dukuremo ino application. Nitumara kuyikuramo twongeye tuyifungure, uraza guhita ubona ko amacoin hano hejuru yiyongereye. Then numara kubona ko yongereye, uhita uza hano kuri scratch it, bazajya usanga bagwaye izindi scratch o scratching. Uri kubona ko amacoin amaze kuba menshi hano hejuru. Aya macoin rero kuyabikuza nibwo, yes, niyo step tugiye gukurikizaho. Gusa kubikuza amafaranga ntakweretse ko wakorera menshi usanga ari ikibazo. Gusa uramutse ushaka ko nakwereka uko wakorera menshi, ushobora kubyandika muri comment section kugira ngo tubashe kubona ko iyo video uyikeneye. Guys, rero nk'ibisanzwe uzageze ukande kuri play now, then uhite udownloading amagame yose uhasanze, ujye ubasha kuba wayakina bakaguha amafaranga. Aya magame yose uraza ugakanda kuri play now, uko yakinnye baguha amacoin. Aya mafaranga kuyabikuza rero twifashisha ikarita ya Binance. Uza hano kuri redeem. Yes, waza hano handitse redeem ugakanda kuri USDT cyangwa se Bitcoin, Ethereum cyangwa se Binance Coin, biterwa. Yes, biterwa na network ushaka gukoresha. Gusa ngewe nshobora kuza hano handitse ngo USDT. Nkuko mubibona aya ngaya nemerewe kuyabikuza gutya kano kanya. Ino video y'iminota ingahe nemerewe kubikuza aya macoin 500. Uri kubona ninkomeza gukora mu kanya ndaba nemerewe kubikuza amacoin 200, 2900. Ni ushobora gutekereza ati niba ngize amacoin 1111 mu minota 3 nkoze ino video, ndamutse nkoze isaha nshobora gukorera amacoin angana gute? Ese niba amacoin angana n'ibihumbi 2900 angana na 0.3 by'amadolari, ubwo nkoreye ku munsi wose nkirwa ndi active kuri no application nshobora gukorera angana gute? Ibyo ni ibibazo ugomba kwireba, ugomba kwibaza mbere yo kureba ino video. Guys, ino video rero ndagira ngo mubwire ngo uyishyire mu bintu bigiye kugufasha, kuko nuyikurikirana step by step nkuko nabikweretse, ibi bintu bizagufasha kandi birakora. Guys, kubikuza ni ubwo buryo. Ubundi buryo rero kugira ngo video itaza kuba ndende, uzajya uza hano kuri app task cyangwa se surveys offers. Ibyo ngibyo numara kubikora ushobora no gutumira inshuti yawe nayo ikaza kuba yakinjira. Uza hano ugakanda copy link, then ukayimwoherereza akabasha kuba yakinjira, bakamuha amafaranga ndetse nawe bakayaguha. Guys, andika ijambo muri comment ngo dukorere iyi video, I'm ready to help you. Ndi hano ku bwanyu kandi wakoze kuri ino video. Nugende udakoze subscribe.